buri muntu agira choice y'ubuzima bwiwe. AS Kigali ni ekipe numva impa amahoro, AS Kigali impa amahoro kandi ibyo twumvikanye n'ubundi barabikoze. So kubwanjye numva nta mpamvu yo kuba nta kongera ayo masezerano. Iyo urebye ndakeka abakinnyi baracyaza, ariko umuntu avuga kuba ariho ekipe imeze neza. Buriya nubwo wasana ba Zidane cyangwa ba Ronaldo, icya mbere ni uko abantu baba hamwe. Iyo ekipe iri kumwe, abantu bari kumwe, ibintu byose bigenda neza. So ngiye kubwanjye numva rero objectif dufite n'ubundi niza zindi ni ugutwara ibikombe, ndetse tukagendana kure muri confederation ko abizi ko tuzasohokera igihugu.